Uyu wa kabiri mu Rwanda hatangiye uburyo bw'ubwumvikane ku muntu ubushinjacyaha ibyo bita pre-bargaining mu ndimi z'amahanga ngo ibi rero bikaba byitezweho kugabanya ubucucike mu magereza Bosco Kwizera ariko umwe na Nepo biraboneye baratubwira iby'inkuru 38% by'abagera ku 10,000 bategereje kuburanishwa bakurikiranyweho ibyaha byo kwiba gukubita no gukomeretsa Ku nzego z'ubutabera ngo ininzitizi mu miburanishirize y'imanza mu gihe imibare igaragaza ko imibare y'ibirarane by'imanza yiyongereho 47% muri 2021-2022 ugereranyije n'umwaka wabanje Umuvugizi w'ubushinjacyaha Nkusi Foster aravuga uburyo ubwumvikane bushingiye ku kwemera icyaha buzakorwa Kuba umwere kuko ibyo mwumvikanye nibyo mwumvikanye yiyemerera nibyo mujyana imbere y'urukiko muvuga ati dore ibyo nemera nibi hari byavuyemo ushacya twumvikanye ko bivanwamo nibi ngibi ako ibyo nemera niyemera ku giti cyanjye nibi ngibi twavunzikanyeho twakoze amasezerano na yangaya icyo navuga ngaka kintu cyabwenda nababwira nuko umucamaza arashobora kubyanga kuri impamvu zitandukanye ashobora kuza kareba ibyo mwumvikanye avuga ati ntabwo byemeye ntabwo urukiko rubyemeye ko ubwumvikane aribwo rukaba rwabyanga Abaturage nabo bishimiye iki gikorwa gusaba ko cyakorwa mu bushishozi kugira ngo abakoze ibyaha bikomeye by'ubujura butari buto batazarekurwa. Ushobora gufata undi by'itoki ukaba wamubabarira. Gasaba wandi w'ibyo byo hanze ukaba wamubabarira. Ako wa wundi wagusanze mu nzu n'ubundi yagambiriye kukwica. Kuko ba ari ibintu bibiri bimuzanye. Na kubona ntago yagusega atakwisha. Kumva ko biri ibintu bibiri. Afite ubasha kariha byaba byiza kurushaho. Ariko nubwo bamuhaniye akagera cyangwa akaza kansaba imbabazi hari ukuntu mwabona mu bicisha bugufi bitarukwirwa mu mujya mu nkiko n'ibiti byose musiragira na bifite umaro cyane Maître Gasomina Jean Baptiste wunganira abantu mu nkiko avuga ko nta mungenge abantu bagomba kugira kuko iki gikorwa cyatiza umurinda abakora ibyaha bitewe no gutekereza ko ibihano byabo byagabanutse rero ntabwo mu byukuri ibyaha bikorwa kubera ibihano kuko umuntu agiye gukora icyaha ntabwo ajya atekereza ku bihano byahawe cyangwa bizahabwa abantu bameze nkawe baburanye mbere cyangwa babikoze mbere ahubwo biterwa n'izindi mpamvu nyinshi ziba ziri muri societe ari nayo mpamvu tuvuga tuti kuzamura ibihano cyangwa kubuza abacamanza kujya gutanga igihano kiri munsi ya gito cyateganyijwe n'itegeko nta kintu bimaze kuko ubushakashatsi ndetse uretse n'ubushakashatsi n'imigirire muri rusange byagaragaje ko nta kintu bijya bihindura Perezida w'ikigo rw'ikirenga Dr. Faustin Ntezilyayo avuga ko ubwumvikane bushingiye ku kwemera icyaha ari igisubizo mu kugabanya ubucucike magereza no kwihutisha imanza ubu dufite abafungwa barenga 10,000 bategereje kuburana bangana na 12% ry'abafungwa bose ikigamijwe rero ni ukugira ngo twihutishe imanza kuko ni uko wihutisha n'izo manza hari igihe bishobora kugaragara yuko hari abafungwa ibyaha bamaze kuburana ibyaha bitabahama urumva abo ngabo barafungura ariko nanone iyo wihutije imanza n'abahawe ibihano barabirangiza bigatuma rero bashobora kugira gusohoka muri gereza bakajya mu buzima busanzwe ni ngombwa rero yuko tubyitezeho rwose yuko bizagabanya ubucucike mu magereza ariko twiteze yuko na abantu nitubasobanurira iyi gahunda bazayitabira none bigashobora kugera ku ntego yayo ubushinjacyaha bw'u Rwanda buvuga ko abategereje kuburana bihari ya 12% by'imfungwa zose mu gihugu muri mwaka ubucucike amageza bwageze ku 174% buvuye ku 136% kuko abafunze bavuye ku 636 mu mwaka wabanje bakaba bageze ku 84 Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali